Ubu rero mukuru wanjye azi ko anyemeje. Ntabwo byashoboka. Azi ko natari bujye gusura chéri wanjye se? Amafiriti, inyama, ibyo kunywa ubu biranegereje. Ngo singeyo. Ibintu ntabwo byashoboka. Ngo ningeyo? Kanze sha, ubundi se ahangaha mu minsi mikuru nubwo ahangaha arabona ari ikintu gihari. Okay, kanze mwereka aho mbera akaga. Alo sweetie. Karame bébé. Uri tayari nze se chéri? Ahubwo uri kunindira banguka narava muri mood. Mukuru wanjye yabanje kuntera ubwoba ngo ninzu urange. Ata niyambeshye. Ibyo bintu wabinkora hani? Aha, jya utinya ikintu abantu babiri bakubwiye. Mva nawe ra, ariko shushu nawe ugira urwenya. Cyuki banguka ninyonyoreza ubwo buryohe nabwo ibyo bindi urabizi sinabikora. Kanzu nyere na Bonaye ndabona hano nazi. Aha, karaje. Icyo umukobwa ashatse kiramugarika, ntaza agarame muhe Bonane. Ahubwo reka mbanze miri kinini kugira mbone uko nkaha nyina neza, ku buryo kazajya gahora kankumbura. Sha, ziriya nyashi zirambona uno munsi. Sine! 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 Karame. Vaya hano utume vuba vuba. Sine! Jya kwa Makani kugenda uzanire agafurashi kanjye kariyo, kandi ugende vuba vuba wirukanka. Caranga ubone vuba vuba wirukanka, gira vuba vuba wihute. Chéri nahageze umagaze ku muhanda. Ngo wahageze? Sawa kanze nkurebe. Sawa. Chéri wowe wicaye hano mbanze nzana akandi gatebe tube tuganira. Nkurikije ukuntu chéri ameze uyu munsi sinzi ko aha hantu ndi buhikure. Gusa nanjye sinemera kwinjira mu nzu adahita avuniramo urufunguzo akankora ibyo ashatse byose. Ariko ubundi chéri ntabwo ari ngombwa ko twicara hanze, vuba twigire mu nzu. Uyu munsi numva nashaka kwinjira mu nzu, reka tuganirire hanze. Urakomeje se? Cyane rwose, n'agafanta turakanywera hano. Iwe n'ikinini namize. Oya ariko nibitaba ku neza biraba ku ntabi. Se chéri wanyweye n'ibinini wivuraga iyihe ndwara se? Ni hahandi n'ubundi ninabikora ndapfa. Chéri vayo tugende. Se chéri ubundi urimo uranjyana he? Vayo tugende. Urimo uranjyana he? Vayo tugende. Vayo tugende. Se chéri ubundi urimo uranjyana he? Se chéri wamvuyeho ubundi. Vayo tugende. Vayo tugende ariko. Se chéri ubundi nicyo wari wampamagariye? Vayo. Se chéri wamvuyeho. Oya vayo. Vayo. Ubundi abahungu b'iki gihe ni gutya musigaye mumeze. Chéri mvaho. Chéri ubundi wamvuyeho. Wamvuyeho chéri wamvuyeho. Vayo ariko. Vayo. Icara aho ngaho. Ako chéri, reba impano zose naguhaye. Urebe buri kimwe cyose naguhaye none ushaka kungendana. Chéri ubundi ni ibiki wampamagariye? Oya. Nanyweye kinini none ushaka kungendana. Nase ubundi ni ibi wampamagariye? Oya. Kaze njye kwisuranira dore hanze duherukanye ambwire n'amakuru ye y'iminsi. Ntabwo ncika nanyweye kinini. Chéri ndabona ugiye kubigira ibintu birebire, ngiye gutabaza. Oya ariko ntawe. Ngiye gutabaza. Oya ariko ugiye. Mama we! Mama we! Mama! Ayo majwi numva. Mama we! Mama we! Mama! Ko numva iryo jwi ari iry'umukobwa. Ese ko atari irya Nerida? Ntabwo ncika nanyweye kinini. Ubu si makanika. Wenda wabona ariko abakobwa bezirwa da wabona ari kuririmba. Noneho se ko numva hajemo ngo muntabare. Nyamara uno mukobwa wasanga ari mu kibazo. Kankomange numve. Ariko koko warose nabi burinda buke nk'icyo ngicyo kiragera. Ngiye kugera ku ngingo none kiramvagiye. Ni karibu. Ni njyewe. Meze ute se? Neza. Ko tugendereye se ni amahoro? Nari nje gusura Neri. Naho hari ngagine. Oya kingura. Uwo wese ndi kumva ntabwo ari nyina. Ariko mbona icyunzwe cyakurenze ubaye iki? Sasa rero unesheje cyane urwisigisiye ararusoma baha n'umusimbura. Ngwiki? Ibyo twari tugiye gukora umusimbura. Utumye ncika. Ibyo twari tugiye gukorana tugiye kubikorana wowe. Nari nanyweye n'ikinini. Ngwiki? Ngiye si byo nibyo byari binzanya. Ibyo se birandeba ntabwo ari wowe utumye ncika. Ngiye nari nje kwirebera Neri nje kumusura. Ntabwo ibyo bimbwira ntabwo ncika. Ngwiki? Umva none ibyo ngibyo uri kuzana ngiye ntabwo ndi kubyumva. Ngiye ni munsi y'imyaka 18 mfite imyaka 16 wibeshye ngo none uteze. Wamaze n'ubundi nanyweye ikinini ninabikora ndapfa. Ninabikora ndapfa nanyweye ikinini. Nese ibyo by'ibinini ngiye birandeba. Oya nta kintu mbwira. So wowe unesheje umwana nari nizanye. Ngwiki? Oya. Ubwo ngerekana itahire. Utaha ujya he ntabwo ncika. Mama yiwe. Ntabwo ncika. Okay ngareka basi twumvikane. Twumvikane. Nyine sheri reka nkubwire. Ngo? Nyine sheri nyine ndimo ndakumva nyweye ikinini. Nta kibazo. Sibyo? Ako nyine nanjye nyumva. Reka basi nitahe. We utahe? Ubu ngiye oya ntabwo ncika nanyweye ikinini. Se ngiye nimpa oya ntabwo ncika. Nese ngiye urukumva ubwo ngubwo naje ngiye mbyiteguye ibyo ngibyo. Si wowe utumye umwana nari nazanye ncika? Ntabwo ncika ibyo twari tugiye gukorana n'uri turaje tubikorane wowe. Okay. Nga nyine basi reka twumvikane. Twumvikane ako ntabwo ncika. Okay nyine nga basi kamubwire. Reka twumvikane nitunabikora basi tubikore twabyumvikanye sibyo? Nta kibazo mbwira. Nyine ndi kumva ikibazo ufite nangiye kukumva. Wanyweye ikinini pe ndi kumva imeze nabi nyine. Ako nyine nyange nyumva sibyo? Mbwira ariko ntabwo ncika. Nyine reka kurakara twumvikane. Mbwira. Nyine basi reka nitunabikora. Tubikore basi. Nese ufite udukingirizo? Natwo mfite. Ngaho nyumvira. Ngayibaze tubikoze ukanirinda cyangwa nanjye niba ndwaye sida nkayikwanduza. Ibyo ntabwo bimbwira. Okay nyine basi reka nkubwire. Reka ntacyo ndabyemeye nyine tubikore sibyo? Ako nyine nawe reka tubanze twumvikane. Basi genda ujye kugura. Iyi ndabyemeye nyine ariko nyine bundekuye sibyo? Genda ujye kugura udukingirizo sibyo? Byiza ugure nka dutatu. Yi urasanga nyine nanjye niteguye nagiye muri mood umeze neza. Sinumva ubwo wowe karakari kahereye kare kanyiyenzaho kabyanga. Nyine wegenda utuzane uzane byiza nka dutatu. Rego ukarusha n'ubwiza. Iyi nyine wegenda ugende utuzane. Ndazana dutandatu. Nushaka uzane ikarito. Okay sawa. Nza kigiye none. Ayi wese birota mvuye aha nkaba nazahagaruka.